Iribagiye. Yesu we. Mumbabarire. Nyiranambara ari. Iribagiye. Nyiranambara ari. Nisarye. Rugema. Kuki? Rugema. Iribagiye. Stop! Don't touch me. Ndavuze ngo mpereza umuringa wa mama. Mwari muzi rero ko ntazabavumbura akanyu kashobotse. Ntabwo uri kumva ikinyarwanda mbivuga mu cyongereza. Mumeze mute nshuti mwebwe muri hirya no hino mwe mudukurikira mu biganiro bigiye bitandukanye. Uyu munsi ugiye kugaruka ku nzira y'umusaraba yavugishije benshi ku mbuga nkoranyambaga. Ni filime iri kuvugisha abantu benshi, aho tumaze kubona Rugema bamushimuse, Kamarade ahamagaye Fabiola na Mukanambara abatera ubwoba babwira yuko umugabo wabo batazongera kumubona ukundi mpaka bamugeze mu butabera. Ariko Mukanambara nawe kwa kundi kwitereje aravuga ati natwe reka duhamagara n'ubuyobozi tureba aho uzabiganisha twe twabanje kukurega. Aravuga ati mukora icyo mushaka, ibimenyetso byose birahari. Ariko Fabiola akomeje kugira ubwoba, akomeza kwinginga Kamarade, ariko Kamarade amubera ibamba. Aravuga ati ibyo mwakoze wowe na Rugema ndetse na Mukanambara mugomba kubiryozwa, mwibuke ko na Iribagiza ari umwana nk'abandi. Ese iyi filime iri kuganisha hehe? Iyi filime izagarukira hehe? Mbibutsa ko njyewe ubagezaho iyi filime banyitira Dukunda Keve. Reka tuyisesengure neza. Ikaze, iyi ni inzira y'umusaraba. Mwe nk'abafana mukunda iyi filimi y'inzira y'umusaraba, ndashaka mujye muri comment mumbwire ngo ese Rugema akwiye kugaruka muri uyu muryango? Ese Rugema akwiye kugirirwa imbabazi? Mumbabare mubyandike muri comment mumbwize ukuri. Nanjye uko mbibona ngiye bitewe n'ibyo Rugema yakoze cyangwa Mukanambara ibyo bakoze we na Fabiola, njye mbabona nta mbabazi bakwiye kuko Iribagiza yari umwana nk'abandi. Iyi filime rero iri kuvugisha abantu benshi. Mukanambara yagize ubwoba ndetse na Fabiola binginga Kamarade, baramubwira ati turemera tuguha amafaranga twizigamye ariko tubabarire Rugema murekuze. Kamarade arababwira ati ibyo mwakora byose amafaranga yanyu ntayo dushaka. Igihe mwahereye muhohotera Iribagiza, mumufata nk'aho we adafite imiryango, ibyo turabyanze. Mwibuke ko n'impapuro z'imitungo yanyu turazifite. Tugomba kuyihereza musaza we Iribagiza tukareba aho muzagana. Mwebwe ngo mushaka kurya imitungo y'abandi, nta soni. Mushaka kurya imitungo igihe mwahereye. Icyo gihe ngo natwe tubatoteze namwe mwumva ukuntu bibabaza kuba mwafata umuntu mukamuhohotera nta cyaha afite. Ni ibintu byagiye bitungura abantu benshi, bivugisha abantu benshi muri comment. Najye mbona commentaire zivuga ati Rugema ni mumwica nashaka azahereyo kuko nawe yakoze ibintu bibi by'amarorerwa. Ni filime iri kuvugisha abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Ndi kubona iri guteraho commentaire, abafana basaza ruvuga ati Rugema ntakwiye kugaruka kandi na Mukanambara nabo mubagezeyo kuko ibyo bakora ni bibi birenze ukwemera. Iribagiza bamuhoteye kenshi gashoboka, nicyo gihe ngo nabo babiryozwe. Urumva ko n'abafana barabishyigikiye ko Rugema atagaruka, ko Rugema ni umuntu umaze kwangwa n'abantu benshi cyane muri iyi filime. Ni abantu bamaze kumunambira kuko na musaza we Iribagiza yatunguwe no kumva avuga ati mushiki we yarapfuye. Tekereza nawe n'umuntu wari buzakugoboke kumubeshya ngo mushiki we yarapfuye. Iyo mubwiza ukuri ntabwo byabugaragara ko yamufashe nabi, ariko reka nkubwire kuva cya gihe yamubwira amagambo icyo nicyo Rugema bigiye kumukoraho. Reka musaza we Iribagiza akifatiremo amenye ko Rugema bamaze kumufata kandi ibimenyetso byose bihari. Ndetse Mukanambara na Fabiola ntago basigara kuko musaza we Iribagiza yaje nta mikino afite kumwe na ba Iribagiza, nta mikino. Iribagiza mbibutsa ko amaze kuba yakanguka, byose yabyibutse, ibyamukorewe byose yabyibutse. Yibutse ko Rugema atari papa we, yibutse ko na Mukanambara atari mama we. Ni ibintu bari baramuroze, ni ibintu bari baramushyizemo kugira ngo atazajya yibuka ibyo bamukoreye. Ndetse ubu ngubu atangiye gufata umwanzuro wo kujya guhiga musaza we
Iribagiza. Nyiribagiza agiye guhiga musaza we. Twasize musaza wa Iribagiza akundana na Sylvie, nimba urukundo rwarakomeje sinzi, ariko icyo ntababwira ngo Rugema ubu ngubu ibyiwe bigiye kurangira ahangaha, kuko yamaze kuba yafatwa. Yavuze ati ibyo wakoze bigombwa kubiryozwa. Ise wa Kamarade ndetse na Emile nabo yavuze ati Rugema, igihe cyose twakubwiriye wanze kumva, nicyo gihe ngo natwe ibyo wanze kutwumvira tubyikorere none ku mugaragaro. Wemere ko uri umunyabyaha bagufunge baguhezeyo. Ngo washatse kunyica ushaka kunkurikiza ababyeyi ba Iribagiza, ariko ntibyakunze. Ubwo rero nanjye ngiye gukora igikwiye nk'umuntu w'umugabo, nawe ufungwe. Urumva ko ari filime iri kuvugisha abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Nagiye mbona abantu batera commentaire, benshi bagiye babigaruka bibaza se Fabiola bimeze bite ibintu nk'ibyo. Ibintu nk'ibyo ni ibintu byagiye bitungura abantu benshi, bivugisha abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Nagiye mbona abantu batera commentaire zagiye ari nyinshi cyane. Nabwo ati nimujya mwumva rero dukunda Kevin, nta bintu byo kubabeshya, nzajya mbaho ukuri kose. Mbifuza ko ushaka guhamagara uduha ibitekerezo watwandikira kuri nimero iri kuri screen, ushaka kwamamaza ndetse no kuba twakuzamura YouTube channel yawe, waduhama kuri nimero ureba munsi ya video. Njyewe ubahekezaho ikiganiro bagita dukunda Kevin. Reka mbibutse ko mwebwe icyo mwadukorera ari ukanda subscribe, mukajya mubona ibiganiro byacu bya buri munsi bigiye bigezweho. Uyu munsi rero Rugema byamaze kugaragara ko aratabwa muri yombi kuko bamaze guhamagara musaza wa Iribagiza bamubwira yuko Fabiola ndetse na Mukantambara na Rugema bakoze ibyaha kandi ibimenyetso byose bihari. Ibaze ko umusaza wa Iribagiza avuye kwa Rugema babwiye ati ngiye guhiga ibimenyetso byose bigaragaza ko muri abanyabyaha, kandi nimbibona ntabwo nzagusiga. Ibaze none ko bamuhamagaye bamubwira ati ibimenyetso turabifite. Ntituzi ngo muri season ya 28 bagenda bite. Reka dutegereze turebe ukuntu bizaba bimeze. Mwa bantu mwe ni umuriro. Icyo nababwira ati nimukande subscribe, mujye mubona ibiganiro byacu bya buri munsi, ntibikajye bibacika. Njye nababwira ati kujya mbagezeho ibiganiro by'ubwenge, muzangaye ko nabagezeho ibintu bibi, ariko nimuzangaye ko nabagezeho ibintu byiza. Reka njye mbahereza ukuri, n'ubundi ndabizi iyi si iwacu nzataha, kandi ndabizi nta minsi nsigaje ku isi. Iminsi nsigaje ku isi sinyizi, ariko iyo mazeho ndayizi. Ubwo rero mba ngombwa kubaho ukuri kose ugiye gutandukanye ko ibintu biri kuvuga kuri iyi mihanda. Naho njyewe bagezagaho ikiganiro banyitira dukunda Kevin. Mbibutse ngo nimukande subscribe, mujye mubona ibiganiro byacu. Ciao, ndabakunda cyane, mugire ibihe byiza ndetse n'imiryango yanyu, mukomeze kujoyinga weekend.